Impanuka itoroshye. Mutesi yakoze impanuka. Ubu tuvugana nawe ari mu bitaro. Kandi ameze nabi. Evangeliste Gihozo. Yo. Yakoze impanuka itoroshye pe. Mugihe ahindutse ari kureba igikapu kiriwe na madamu niwe urutwaye yibuka imodoka barengeje umusozi. Imodoka yagiye icikamo kabiri irashwanyuka ipine zirasimbuka. Uyirebye ku ifoto ntago wakika kariya modoka na parikaga hano. Abashuje mwese abadukurikiye ku Iriba TV, ni umunyamakuru wanyu musanzwe mumenyereye ku Iriba TV. Mu biganiro bitandukanye uyu munsi tubazaniye inkuru z'akababaro, inkuru zirimo inkuru z'akababaro rwose, zirimo ziracicikana ahantu henshi. Abakozi b'Imana mukunda cyane bakoze impanuka. Abakozi b'Imana mukunda cyane bakoze impanuka. Impanuka itoroshye. Arimo arohereza ibitero bikomeye cyane ku bantu b'Imana. Aho tubona mu mpanuka abantu b'Imana batatu bakunda kugaragara kandi muri social media ya gospel bavugira Imana bakoze impanuka. Ni ibitero bikomeye Satani aba yohereje kugira ngo ace intege abantu mu murimo bahamagariwe muri gospel hano mu Rwanda. Muri izi mpanuka zikomeye zagiye zibaho, zizoroshye ko nta mpanuka yoroha bene data. Hari abantu ujya bavuga ngo impanuka ngo yari yoroshye. Ego, icyo ari cyo cyose ni impanuka. Ntabwo iba iri muri plani yawe y'umunsi. Ntabwo watekereje ko uri bujye kwa muganga kwivuza bijyanye n'impanuka. Oya, impanuka si plani z'abantu b'Imana. Impanuka ni plani za Satani. Baya social media zitandukanye cyane ku WhatsApp harimo haravugwa inkuru y'abantu batatu aribo ngiye kubabwiraho ku mpanuka bakoze bakurikiranye. Umwe yayikoze mu minsi ishize, abandi babiri bayikoze nabo bakurikiranye n'impanuka itaboroheye, kuko bagejejwe mu bitaro. Mbega ukuntu bitari byoroshye. Aba bakunda ntago byari byoroshye kuri aba bantu b'Imana. Evangeliste Gihozo. Yo, yakoze impanuka itoroshye pe. Gihozo ihangane. Yakoze impanuka itoroshye, aho yanditse ati mu nsengero nkoze impanuka kiraho duha amarira menshi, nanjye ngo ngiye mu bitaro. Bigaragara ko kuri stati ya WhatsApp ntiyageze umwanya wo kwifinyora ngo akore twa tuntu twa WhatsApp, ariko Gihozo ihangane. Satani arimo arakoherezaho ibitero byinshi. Gospel yacu ifite ibibazo muri iyi minsi. Satani yayihagurukiye rwose. Hanyuma undi wakunda kandi mumenyere nawe muri mediani Pastor Mutesi bigaragara ko ameze nabi. Mu maso ye harimo inkovu, hariho ibisebe biragaragara ku ifoto irimo iragaragara kuri stati ya Pastor Mutesi y'ejo saa moya na 1:58. Biragaragara ahuje ibiganza bye
akaboko yakarambitse ku kandi, yunamye areba hasi atabumbuye amaso, akaguru ke gapfutse kandi gasa nk'akabyimbye, ubona ko agaragaza umubabaro rwose muri we imbere. Mutesi yakoze impanuka, ubu tuvugana nawe ari mu bitaro kandi ameze nabi, ameze nabi, arababara, arababara rwose, arababara cyane cyane. Izi mpanuka zose muri gospel bimeze bite? Bakozi b'Imana, muhaguruke, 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 turabatabaje twebwe abanyamakuru, muhaguruke musenge. Ibi ni ibitero bibaziye muri gospel, ni ibitero bibaziye bigomba guhagaritswa n'amasengesho, n'amasengesho. Pastor Mutesi ihangane, reka baba bose tubasabire kugira ngo Imana ibakize. Ukeneye ko tugufasha kumenya aho bari, wahamagara inimero uri busange hepfo hasoza. Turashiraho nimero za nimero watubarizaho gahunda zawe, hanyuma Imana ibaho umugisha aho muherereye mwese. Kandi reka rwose twongere kubasaba kuzamura isengesho rigana ku musozo w'umwaka, tuvuga ngo Imana irinde abantu muri aya mezi asigaye abiri n'iminsi, kugira ngo hatagira abantu tubura twakundaga mu kwigisha. Ndetse sibo gusa, hari n'abandi ndimo ndumva yuko ibitero byabaye byinshi ku bagaragu b'Imana, abatakoze impanuka, barwaye, ibibazo ni byinshi. Murakoze cyane gukurikira Iriba TV, tubashishikarize kureba inyigisho zacu zicaho ndetse n'ibiganiro byacu bicaho. Arambwira ati umfashije ukantiza imodoka, Imana yazaguha umugisha. Mu gihe ahindutse ari kureba aho igikapu kiriwe n'amadamu niwe wari utwaye, yibuka imodoka barengeje umusozi. Ndashimira Imana, imodoka nta kizere dufite ko izongera kubaho, ariko abantu babayeho. Imodoka yagiye icikamo kabiri, irashwanyuka, ipine zirasimbuka. Uyirebye ku ifoto ntago wakika kariya modoka na parikaga hano. None sinatunze imodoka, hari igihe umuntu agura imodoka bakavuga ngo nubwo aguze imodoka nakoko, ngo no mu gisekuru cyaho barayitunze. Njewe no mu gisekuru cyacu ntabatunze igare. Hari ijambo dusoma tukarikinisha tukarifata mu bintu byoroshye, rivuga ngo ni mucano mu muriro, ntago muzagira mute, ntago muzasha, ntago ari inzu yiwawe izasha. Uzakora impanuka nk'iri, imodoka ibe capati, usohoka uri muzima, nta n'akantu kagukoboye. Iyaba adahari mba mbibabwiye. Irashaka gusobanura iki? Imana mwakurikiye ifite ibisubizo, itabifite Yesu yakabitubwiye. Mu rugo rwa data hariyo amazu meza, mu rugo rwa data. Irambwiye ngo akaguru kawe k'iburyo Imana inakagusubije kurinze impanuka ya moto ikomeye cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Kugira metere mwiza nka Yesu, wigana karate zo mu mwuka. Karate buriya buriya nta metere ufite sentire ikomeye nka Yesu. Buriya iyo watojwe neza ukana akagutoza, nawe ukamubera umunyeshuri mwiza. Ngeze mu mwanya wo kwinjira mu ijambo, uko mwarimu yanyongore ngo mpavire kimwe. Reka twongere turamukanye duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Amaboko arayo mwahashize, twongere tuzamure Imana icyubahiro. Hano ku isi sinshobora kukuramya uko bikwiye, ningerayo nzakuramya maze kwambara undi mubiri. Hano ku isi sinshobora yo kukuramya uko bikwiye, ningerayo, ningerayo nzakurana maze kwambara
bala hano kwisi we hano kwisi sinchobora ukura nawe ukura nda uko bikwiye ningerayo we ningerayo zakuranga maze se kwambara hano kwisi yo hano kwisi sinchobora ukura nda ningerayo we ningerayo zakuranga Hano kwisi mana Hano kwisi Sinchobora Ukura Kobiki Ningerayo Ningerayo Zakura Hano kwisi mana Hano kwisi Sinchobora Kukura ndadata Ukura Nigera yo we Nigera yo Sakura Maze kwambara undi mubiri Hano kwisi mana Hano kwisi Hano kwisi Sinshobora baba Ukuranga Ukubikwiye Nigera yo mana yo Nigera yo Sakura Maze kwambara Maze kwambara undi mubiri Hano kwisi mana Hano kwisi Hano kwisi Hano kwisi Hano kwisi Ukuranga Ukubikwiye Nigera yo mana yo Nigera yo Ndakubona Maze kwambara undi mubiri Hano kwisi mana yanjye Hano kwisi Sinshobora Ukuranga Ukubikwiye Nigera yo uri mwiza mana tukiri mwisi ntago twashobora kuko turananezwa ariko haraho tuzaba reka dukomere imana amashe ntago byari byoroshe ariko biranoroshe pagazano nshima imana nimugoroba nare nakiri inkuru itari nziza kandi nziza itari nziza kandi ndabikubwira ukuntu atari nziza kandi ari na nziza ejo umuntu yaje arantakira ambwira uburyo ahuye n'ikibazo gikomeye kuko buramureke mbabwire bibiri iravuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo umuntu araba mu murenge wose ndetse akora no mu mirenge byiri arazambira ikibazo gikomeye arambira ati umfashije ukantiza imodoka imana yazaguha umugisha ariko nkakemura iki kibazo mutiza imodoka akubitamo umuryango we bagimuhanga gukemura ico kibazo
bagarutsemo gutaha ngo bari bahaye umuntu rifuti bamuhaye rifuti wa muntu abavuyemo avuyemo umugabo yaratwaye umugore ahita abwira madama turiya muntu ashobora kubasohokanya igicawe mu gihe ahindutse ari kure abaha igikapu kiriwe na madamu niwe urutwaye yibuka imodoka barengeje umusozi ndashimira imana imodoka yo nta kizere dufite kizongera kubaho ariko abantu babayeho imodoka yagiye icikamo kabiri irashwanyuka ipine zirasimbuka uyirebye ku ifoto ntago wakika kari ya modoka na parikaga hano ariko ntago mbabajwe n'imodoka ngo binjyane kure ahubwo ndashimira imana ko yarokoye abari bayirimo kuko imodoka yo ntago nayivukanye nta n'inzozi zayo nagize ntari namenya Yesu keretse Yesu ubona ko bidukwiriye akabiduha ariko mu buzima bwanjye nabona gutunga imodoka bitankwiriye ariko Yesu wabibona abona ko binkwiriye uwo Yesu wabonye ko binkwiriye ikaba yashwanyaguritse aho yakoze hari izindi modoka ukuboko kwa Yesu kwabonye ko nkwiriye kugenda mu modoka njewe mu buzima nakuzemo mbona bitari bikwiriye Yesu akabona ko bikwiriye agakoramo akampa imodoka ubu kuboko kwe kuracari kuzima naho gukora haracahari ariko ndashimira imana ko umugabo umugore n'umwana we n'undi bari batwaye nta numwe wapfuye nta numwe wangiritse ni bazima turabishimira imana harabatangiye kwandika ko twarakubwiye ngo imodoka yawe ngo buri kanya ngo abantu bose yeyeyeyeye ibiki n'ibiki ngo haba bavuye mu murima batakarabyo bashiramo haba bavuye he urundamo namusubije nti imodoka yange imana yimpeye kuvuga ubutumwa siyo kwirata n'ubundi yaguye mwivuga butumwa iyo nyimwima ntago narinda bamwereye imbuto kandi yaranyitabaje azika icyanyitabaje ngifite haleluya ariko tuhereze imana icyubahiro haleluya haleluya imana iribuka ko imodoka yampaye ntayiratanye yuriye imisozi ija gufasha abatishoboye yuriye imisozi isura abapfakazi yuriye imisozi ija kureba imfubyi yuriye imisozi isura abantu yuriye imisozi ija gusengera abantu imana nibona ari ngombwa iracumbusha indi haleluya ariko hereza imana icyubahiro ibyo irabishoboye ndayizeye njye ndayizi ntawuyimbwira nahuye nayo ndayibona ubumana bwayo ndabuzi kugira neza kwayo ndakuzi ntago nakwigishijwe njye ndakuzi haleluya tuhereze imana icyubahiro bwana sifiwe haleluya wowe nujya uhura n'ikibazo uje utekereza cya kindi n'ubundi wawe nacyo Yesu akagikora none sinatunze imodoka hari igihe umuntu agura imodoka bakavuga ngo nubwo aguze imodoka nakoko ngo no mu gisekuru cyaho barayitunze njyewe no mu gisekuru cyacu ntabatunze igare bakavuga ngo n'ubundi ngo byarahahoze ngo nashaka atunge amamodoka nashaka agire ibintu byinshi iwabo nakoko byahoze ibyo Yesu ntago abigenderaho haleluya ariko nahatigeze imbeba ya kizungu Yesu ashira amateka masha haleluya ariko zamura Yesu icyubahiro haleluya haleluya n'abataragize ububasha bwo gukura inkoko imana ibaha ububasha bwo gutunga imodoka ariko wakomera imana amashyi menshi cyane haleluya Yesu ntago agendera ku koko Yesu ntago agendera ku gisekuru ngo mbere cyari gikize no niyo mwavuka musabiriza iyo yashatse guhindura amateka agira ate arayahindura bana sifiwe haleluya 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 sha buramu wabwirije ubutumwa ariko umunsi mwukuri muteye ubwoba koko dore umuhungu hereza imana icyubahiro haleluya
inkuru mbi irihuta cyane tora abantu banya bari kunyandikira no bari guhamagara nabari baranye bagiye nabonye banyakuye bazi ngo ntago ngiri kwise mwavuze ngamena ariko ndashimira imana ko banyakuye bakavuga turi amahoro ese ko tubona ko imodoka itazakira wowe uri muzima niko bose bari kwandika taraga nabari bayirimo ni bataraga hari ijambo dusoma tukarikinisha tukarifata mu bintu byoroshye rivuga ngo ni mucano mu muriro ntago muzagira mute ntago muzasha ntagari inzu yiwawe izasha uzakora impanuka nk'iri imodoka ibe capati usoho kuri muzima nta nakantu kagukoboye uriya ni umuriro imana ibigukuyemo haleluya ariko ni mucano mu muriro ntago muzagira mute muzasha ko nibashaka batunga amafaranga na sekera yara yatungaga ibyo Yesu ntaga bigenderaho mureke mbatangariza ikintu abantu badakunda no gusobanukirwa ngiye kubatangariza ikintu mwihangane mu cyumve nta muntu uzungura agakiza agakiza nta ukazungura ta bazungura agakiza ntago umwana wa pastor yasaminda kandi se yaravutse akorera agira ate akorera imana ta uzungura agakiza biriranditse ngo buri wese azabazwa ibikwiranye n'ibyagize ate none wasoma neza kuba ngo abazaba bari gusya ku rusyo rumwe umwe azagenda ndagira ate yaba ari mwene nyoko niba adakijwa azagira ate azasigara rero na santima y'imana ntaga imana itanga imigisha ahantu yahoze iyo wayinejeje haleluya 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 muyandi magambo ntagategura imana ihagurukiramo upfa kuyemerera ikabana nawe haleluya wayemerera kubana nayo warize wayemerera kubana nayo utarize wayemerera kubana nayo uri umukire wayemerera kubana nayo uri umukene iruruka ikabana nawe naragurishaka moto kari agaparitse hari ejo namuhamagaye ngiye gushingura nti wantije moto mukinisha ngo ndebe kasi umurokore umuntu wibereye hari mwatari ko spaste ikintu wansaba ni ikiye kweri fayu ufate ndage nafata moto noneho mba ndamubwiye nti imodoka yanjye yakoze impanuka mu gitondo nyimujaniye none arambwira tugiye kuba wiruteze hano mu kidaho uhagaze ngo watwaye moto kurayinzanira nimugoroba ndavuga niburya ati genda ukorera imana udakesha twara kamoto abambonye kuri moto batazi ko yakoze impanuka bagize ngo nashatse kugenda kuri moto ariko nibyo ni imana nako gaciri bayaduhaye karakomeye ho kuvuga ngo umuntu afate moto ye ahagari ku rugendo rwe ayiguhe ni ya neza nanje nagiraga nangereka imana yinyeshuri kandi sinzareka kugira neza haleluya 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 ariko haleluya yesa shimwe noneho mu gitondo ndabyuka mpita mbabwa ijambo ngeze muri fadawuti aho narindi numva ijambo riraje riboneka mu butumwa bwiza bwose bwanditswe na Yohana nicaye nta nubwo narinzi ngo barampe iminota ngo twaje ngo hagarara hariya narinzi ko ngiye kubasura ngaterana nk'abandi basanzwe ariko umushumba aravuga ati woya hagarara imbere nushaho ukoresha icumi usuhuze abantu b'Imana ndangije bakimara kunyugwa numva ijwi riraje bavuga ngo babwire ngo ntimuhagarika imitima yanyu mwizere imana nanjye mugira mute munyize bita binkubitiramo nahagayitse umutima w'imodoka numva ahubwo ubwo buhanuzi butangiye kumanuka kuri njye numva ijwi rya ngo ntimuhagarika imitima yanyu mwizere imana nanjye mugira mute munyize haleluya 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 ntimuhagarika imitima yanyu
nizera imana nanjye munyizere mu rugo rwa data hari amazu menshi iyaba dahari mba mbibabwiye irashaka gusobanura iki imana mwakurikiye ifite ibisubizo itabifite yesu yakabitubwiye mu rugo rwa data hari amazu meza mu rugo rwa data hari amamodoka mu rugo rwa data hari ibintu za muri imana icyubahiro yarababwiye ngumva hari amazu menshi ngo kandi adahari naza nkagirane kabibabwiye ariko nyeganyeza mugenzi umubwire ngo birahari munyeganyeze mubwire ngo birahari ibyo ukorera birahari ibyo waharaniye birahari ingorano z'abera zirahari za muri imana icyubahiro haleluya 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 muhagarika imitima yanyu mwizere imana nanjye munyizere soma iryo jambo turyumva ariko koresha mikorofone kugira hariya amajwi agereyo baguye mikorofone amen haleluya duhereza imana icyubahiro nshuti zanjye ariko barukore mwahereza imana icyubahiro havuze ngo iki mwarimu ubutumwa bwiza uko bwanditswe na yohana ibice 14 havuze ngo iki murongo wa mbere hari titiri ivuga ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo yego nimuhagarike imitima yanyu yamwe mwaje gusenga namwe mufite ibibazo namwe mumaze iminsi mubabaye nimuhagarike imitima yanyu yego mwizere imana nanjye munyizere mwizere imana nanjye munyizere uwo ni Yesu wabivugaga mu rugo rwa data hari amazu hariya mu rugo rwa data aha mwayobotse aha mwaje hari amazu menshi iyaba adahari mba mbabwiye kuko ngiye kubategurira hanyu kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyaneyo aho ndi namwe muzabeyo simuka ku murongo wa 11 11 haravuga ngo nimunyizera mwere imbuto mwemere ko ndi muri data nimunyizera mwemere ko ndi muri data na data akaba muri na data wa mwijuru akaba muri nge ariko rero nimutanyizezwa nibyo mvuga ariko uyu munsi nimutanyizezwa nibyo mvuga munyizezwe n'imirimo muzanyizezwe n'imirimo kora yego nukuri mureka mbabwire nukuri ndababwira ukuri yuko unyizera haleluya ariko muri hano haleluya ariko ndababwira ukuri yuko ugira ute unyizera haleluya amen bwira mugenzi ngo password ni ukwizera mukoreho password munyeganyeze izera nubwo bitariho izere ko bizabaho nubwo bitashobotse izere ko bizashoboka nubwo ubona bigoye izere ko bizarangira haleluya amen twongere tumuhereze icyubahiro yesu wanesheje yego imirimo nkora nawe azayikora ndetse azakora iyiruta kuko njya kwa data kandi icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikorera kugira ngo data yubahirizwe mu mwana we nzagikora kugira ngo data yubahirizwe mu mwana we ehe nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora amen dukomere yesu amashyi menshi cyane amen nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora tujye
tugire duca zamura amaboko yawe nimugire icyo musaba cyose ni kimwe se ni kimwe byinshi ni kimwe oya nimugire icyo musaba cyose cyaba kigusumbye ubushobozi cyose cyaba gihambaye cyose nimugire icyo musaba cyose ugahita ugisaba mu izina rya Kristo icyo azagikora amen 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 harabandi babona akazi akandika akavuga ati rwose nka company akayibwira ati rwose akazi mwambaye tikaberanye no gutega ndabona aka kazi gakwiriye imodoka yamfasha mu kazi batitegereza tuzagusuza turebe kari ngombwa ariko Yesu iyo yategetse mwavuze ngamena haleluya haleluya amen haleluya amen ariko haleluya amen ihagira ico muzasaba cyose mukagisaba mu izina ryanjye nzagira nde nzagikora ugateposa ukandika kazi witwaje ka ugiye kwandikira hari mwene wanyu kandi akabikwemeza kazabigufashamo wamara kwandika wa mwene wanyu agahabwa mitasiyo bakamuhindura kubera ko wasabye mu izina rye ariko nusaba mu izina rya Yesu haleluya haleluya nusaba mu izina rya Yesu Yesu azagira ate azabikora ariko wazamura haleluya zamura haleluya Yesu azabikora haleluya amen haleluya amen bakabango Sipiriyane nyokorome wari wize ngo baramuhesha akazi bamwimuye ku ntebe cyangwa ba yakoze amanyanga bamuhaye iminsi yo kubahagaze dokima yaragiye kandi wari uzayikurikira kandi wowe wishikirijeho waragiye uhita wirata ku mubiri yewe ntabwo ndebe iby'isi ndeba Yesu wangize ukondiwe haleluya haleluya amen buri yo mpagaze hano iby'imodoka mba nabikorobye kera ibyo komfi ndanafite amafaranga mba nabikorobye kera mba nahamagaye nyiribihe ariwe waje kuri nje haleluya ariko Imana ibuhemukire ntawayikoreye ngakome n'isoni manira dute turiye natwibutse yahana yavuye mu Samweli abarira ya Sara yavuye mu Isaka Mira tu te truye senganye twabanye kera ku kirago gazira minsi mani nteturuye hari amateka ihindu yabona mparitse imodoka nsubiyiwe nja kufuka mako karago haranyitegereza arambira ati mwana wanje narinzi ko umuntu ageze mu rwego ugeze mutazagaruka hano none ugarutse kuryamana natwe mu mucucu ndavuga nti mucecu aha niho nakuye
aha niho bituruka haleluya aha niho kristas haleluya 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 zamuri imana icyubahira ariko haleluya kira mugenze ngo ntuzibagirwe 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 haleluya ntuzibagirwe ntuzibagirwe haleluya ariko haleluya haleluya zamuri imana icyubahira icyubahiro ni cyawe imana nta wiringi y'imana gakurwe n'isoni tanu wayikorenga heka iki amaboko Hallelujah. Marira ya Sara yavuyemo Isaka. Nabonye ningeri nyinshi kabana n'umuntu udafite namwe nawo mukuru w'umudugudu yakora akantu yitwaje izina rya Yesu. Bigahita bikora. Bavuze ngamene ariko? Amen. Mu muryango wabo ntana mudugudu urimo. Ariko ya depose. Hallelujah ariko. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yagira ate ya depose. Akavuga ati Yesu ni wowe mwene mama, ni wowe data, ni wowe mama, ni wowe nishimi. Hallelujah. Hallelujah ariko. Hallelujah ariko. Hallelujah. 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 Ya depose gusa. Hallelujah. Ya depose byose bitiko. Hallelujah ariko. Hallelujah. Zamuri mani cyubahiro. Hallelujah. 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 Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Amen. Dufite imani tagibesha. Dufite imana isohoza amasezerano. Naho bigoye naho bikomeye Yesu arabizi azabisohoza Wiki dufite imana tagibesha dufite imana isohoza amasezerano naho bigoye naho bikomeye Yesu arabizi Wiki dufite imana Dufite imana isohoza amasezerano naho bigoye naho bikomeye Yesu arabizi azabisohoza mureke dutore imbaraga z'imana ni imana ivuga kandi igasohoza bareke bavuge bongere bavuge igiye kuvuga bose baceceke ureke gupfobya imbaraga z'imana ni imana ivuga kandi igasohoza bareke bavuge bongere bavuge igiye kuvuga bose baceceke Dufite imana isohoza amasezerano naho bigoye naho bikomeye Yesu arabizi Dufite imana tagibesha Dufite imana isohoza amasezerano naho bigoye naho bikomeye Yesu arabizi azabisohoza Hallelujah. Imana ikintu gikomeye. Bavuze ngo amen ariko. Amen. Imana yambwiye ikintu gikomeye. Amato mishira mu rubaraza. Yesu ashimwe. Hallelujah. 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 Imana yambwiye ikintu gikomeye ndakivuga begetseho urugi Yesu ashimwe zamuri Imana icyubahiro Imana yambwiye ikintu gikomeye tega amatwi yambwiye ngo mbabwire yambwiye ngo uyu mugoroba biraza gukora haleluya yambwiye ngo aho imbaraga zawe zananiwe imiryango ntizikore imana iraza gukora
ayo mashara y'Imana twayakoma neza kumvikana. Haleluya. Ndimo ndasoza. Ndashaka ko imiryango nizikore iz'amashuri aho zacecetse iz'amafaranga zikananirwa. Yantangarije ngo mbatangarije ngo uyu mugoroba yo mu bumana bwayo igiye gukora, amaso yawe abibone, ay'abaturanyi abibone. Icyakabiri yavuganye nanjye irambwira ngo ingoyi zari ziboshye ubuzima bwawe zose izo ngizo uyu mugoroba Uwiteka azivanye ku maboko yawe, azivanye ku buzima bwawe. Ingoyi zo kuba ngo ntutere imbere, ingoyi zo kuba ngo nagire icyo uzigezaho, izo ngoyi Imana yo mwijuru irazikase. Amen, amen. Haleluya. Kimuhagarika imitima yanyu. Mwizere Imana najya mugira mute, munyize. Mu rugo rwa data hariyo amazi menshi, iyo abadahari mba mbibabwiye birahari. Hallelujah. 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 Umukobwa yari mwiza cyane, afite isura nziza, akundwa n'ingeri zose, basore beza baramushaka, ndetse n'abagabo bubatse bumva basenye ingo zo bashaka uwo mukobwa. Abasirikare baramushaka, abapolisi baramushaka, daso ziramushaka, abasekerite baramushaka. Mukobwa ari mwiza cyane, kandi nawe yari azi ko ari mwiza. Hari igihe uri mwiza ukamenya ko uri mwiza pe, nubwo avuga ngo umuntu aritaka, ariko hari igihe uri mwiza nawe ukamenya ko uri mwiza. Waba uri na mubi bakakuvuga, ariko wagera ku ruhande wakwireba ugasanga uri mubi. Hari igihe bavuga ngo nteraga umwaku bumwe nkabiruka n'amabuye, ariko nagaruka mu rugo nafata akarahure ko muri kagasokozo bikubisha nareba agasanga ni mubi. Abantu nubwo mbibutsa ngo ni mubi, ntera umwaku, ariko hari igihe uba uri mwiza no kumenya ko uri mwiza. Ise yarukire w'uyu mukobwa rivuga ati mwana wanje, ko mbona abantu bize bagushaka, kabona abantu bafite amafaranga baragushaka, kabona abasirikare n'abapolisi batiniweho, daso nazo zateyemo, bizagenda bite? Mukobwa ati nyamara papa humura, mfite iyerekwa, nzakoresha egizame, umusore cyangwa umugabo uzagitsinda uwazitwa umugabo wanjye. Ibizame birahari. Umukobwa aragenda arifotora, bakora kirishi, barafisha, bamanika amakirishi umujyi wose n'uburere bwose, baravuga ngo umuntu wese wakunze uyu mukobwa aze muri sitade examine, uragitsinda aratahana uyu mukobwa. Abasore bariyandikisha, abagabo basenyiza abo bariyandikisha, abasirikare bavuye igako bati turahari, polisi zivuye igishari bati natwe nuko, daso nazo ati turahari. Sinzi ukuntu amafoto gajyaga ari gucicikanya, noneho hari umusore wari wararwaye amavunja wagendeshaga amavi, ntabwo ashobora kwiruka neza, yagendaga agenda nka gutya, agiye kubona abona ifoto y'umukobwa aravuga ati yukora yukora aya mavunja, kiba nanjye nakwiyandikisha mu kujyana uriya mukobwa nanjye, ntabwo yanyemera, inenge inenge aho amavunja. Arangije ageze imbere, umutima buramuriye, aravuga ati ariko ko nta muntu utsindwa agatarwanye nakwiyandikisha nanjye. Bagiye kwandika basanga urutonde rwabaye rwinshi,
mavunja bamwandika ku mugereka w'abasore bashaka umukobwa. Baragenda bageze muri sitade, abasore baparitse amavigo, baparitse aranyishe, none utanze icyo kwiruka ntazi kugenda. Ati ko niko bimeze, mukobwa aheka igikapu mu mugongo, abasifuzi barasifura. Wamvuze ngo amen ariko, amen haleluya ariko, haleluya wavuze ngo amen ariko, amen ariko wahaye Imana icyubahiro. Barabara ngo rimwe, kabiri, gatatu, umukobwa ariruka, bamwirukaho, bamwirukaho. Umukobwa arazi kwiruka this way, bamwirukaho. Mavunja nawe inyuma y'abandi bamusize ameze nka gutya, aragiye mavunja, haraka mavunja, haraka shaka umukobwa, mavunja yakutse. Bagiye gufata umukobwa, umukobwa afungura igikapu, afata inote za 500 abajugunyamo. Abandi batishaye buriruka dutoragura amafaranga, batoragura amafaranga, umukobwa ari kwiruka. Baronge bariruka, bagiye kumufata, umukobwa afungura igikapu, afata imishandiko z'igihumbi pia arakubita. Batisha nubwo uri mwiza nta waca ku ifaranga, tuzaba tuza. Mukobwa ariruka, baca bagiye kumufata, arafungura, afata umubandari w'iza bibiri biri. Ati twakubwiye ngo amafaranga, mu gihe bose bari gutoraguriza bibiri zari nyinshi, mavunja abanyuraho, abanyuzeho bamweretse amafaranga, ati oya sha, icamvanye mu rugo n'umukobwa ntagara. Hallelujah. Barongera bariruka, baca kuri mavunja, bariruka bariruka bariruka, mavunja wa waramusize. Umukobwa ajugunya inote zikoraga ku bantu, hari inote ikoraga ku bantu yatuma ukurwana n'umuntu, abafasha iza 5 ati barararara nayigeraho. Bwa mbere ndi kumwe na mwarimu tugahita dusibana tukayirwanira, noneho tukaba tutiriho mwarimu, aho kugira ngo turwanire ya 5 tuve hano kuri Sunrise kuvunjisha muri gare, tuzaba turakurikira umukobwa. Abantu baje kuvunjisha bari kugabana amavunja, banyuraho babafashe inote za 5 bazijugunya imbere, abavunja ngo ananirwe. Mavunja yagezeho arayitegereza, yari afite inzara, ariko yibuka ko icyamuvanye mu rugo ari iki. Mwavuga cyane, ari iki? Ari umukobwa. Ari iki? Umukobwa. Arangije n'amavunja agira ngo mwumve imbere ntago arimwe mwanzanye, haraka amavunja, haraka. Mwavuze ngo amen ariko, haleluya haleluya haleluya, heresi Imana icyubahiro, haleluya haleluya. Abandi bagiye kuvunjisha bayoberwa, uyu mukobwa yakatiye amavunja, niwe abonye hakatiye aramukurikira. Umukobwa mu kunanirwa abona mu basore bose yakunze, abona amavunja niwe uri inyuma ye, yahagiye ameze nka ucyagiye kumugeraho. Umukobwa ati nanze abasore bize, none iyi mvunja iranjana koko. Umukobwa aritegereza aravuga ati amafaranga amavunja aganze kumugusha, kanze nkwereke. Areba ahantu inzira irimo amahwa ashinyitse nka gutya, amenya ko nta munyamavunja wayanyuramo. Wa mukobwa anyura muri ya mahwa, agiye kubona abona amavunja kubera kwezanwe n'umukobwa, ari gukandagira amahwa akamwica, amaraso akava mu nzara, agakomeza agatambuka ashaka iki? Umukobwa. Mwavuze ngo amen ariko, amen. Umukobwa aritegereza abona umugabo yakomeje kuva amaraso, arasatira yiryanze kunanirwa. Umukobwa arangije arahagarara, ijwi riramubwira ati dore uwo uko ari kuva amaraso. Ni mu burara azihangana, ni mukena azihangana. Mwavuze ngo amen ariko, amen haleluya haleluya. Hindukira, uwo niwe mugabo wawe, uwo niwe sheri, uwo niwe shushu, niwe sweet. Hinduka hinduka. Umukobwa agiye kureba Imana imuvanamo, uko arebaga areba asanga ko ari umugabo, aramuhobera amuha kabizo ngo kaba karagiye. Bavuze ngo amen ariko, haleluya. Babandi bari basuzuguye mavunja
baje gusanga basanga amavunja ukuboko niko muri stade ba ukoko kwa mavunja niko bafashe bashize ejo ngo dorubatsinze n'uyu dorubatsinze n'uyu bavuze ngamene ariko amen barangije kwa sebuko mukobwa bari abakire bazana imodoka nziza baramujana baje guhandura amavunja bazana ya miti y'umutsi bisebe bahita bamwumutsa bazana ibyuma hari ibyuma bikandi birenge bikagororoka barabigorora neza bavuze ngamene ariko bamujana ho bambika baramwambika baramudekora uwari mwavunja asoka bayicaremwe gisha haleluya ariko haleluya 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 ngirira mugenzi wawe ibyo byirengagize kurikira Yesu hirya y'ibyo hari birusha ubwinshi hereza Imana icyubahiro haleluya haleluya kibyo bikurangaje kibyo bishaka kugusubiza inyuma hirya yabyo hari ibirusha ubwinshi za muri Imana icyubahiro ako kanya yanze gucumuzwa na 15 kurikira uwamuzanye arangije abamubagabo babakire sebuko amwitegereje tamuhereza ikirwa amuha umujyi wo guturamo yanga gucumuzwa na gakene cyangwa kugira ngo iki ushobora kuba ukurikiye Yesu ntacu wari wabona ariko komeza umutumbire hirya y'ibyo hirya bya bindi wanze gushukira hari ibirusha ubwinshi haleluya ariko haleluya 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 hari ababyize ngo batere haleluya ariko nyemera uhaguruke ngusengere haguruka ku maguru yawe ngusengere haguruka ngira umugisha ku gusengera kugira ngo twumve abaririmbyi ntoya bavuye mu rugarama ntibagendere bataririmbye ko dufite abaririmbyi baje batarame ariko haguruka ngusengere ngira umugisha ku gusengera ibyo birengagije bituma uva kuri Yesu Yesu agiye kuguha ibi biruta haleluya ariko haleluya mwabagabo mwe ibyo mwirengagije mwari mukwiriye kubibona ariko ari iby'ibyaha ariko hirya yabyo hari iby'ukuri kandi bifatika mwavuze ngo amen ariko haleluya haleluya iriya modoka ntiyamvana kuri Yesu haleluya kuko hirya y'iriya hari n'iyirusha ubushobozi kureba hari iyirusha ubushobozi